Ikaze mwese kuri African Deals Domain aho muri hose hatandukanye. Uyu munsi rero tugiye kubagezaho ibice by'ingenzi bigize mudasobwa nk'uko mubibona kuri screen zacu. Aho uri hose rero ushobora kwiga. Iyi platform ni nziza cyane, ikugezaho amasomo atandukanye kandi no guhugurwa natwe. Nawe ikaze, wowe ukeneye kwihangira imirimo, ukeneye gukoresha ikoranabuhanga neza, ikaze rero. Hanyuma ibice bitatu rero twavuga bigize mudasobwa cyangwa ni ibi bikurikira, ariko ndakwibutsa kwibuka gukora subscribe kugira ngo aho uri hose ujye ubasha kudukurikirana. Hanyuma rero tudatinze, reka tubabwire ko ibice bitatu by'ingenzi bigize mudasobwa, iyo habuzemo na kimwe ntabwo yaba yitwa mudasobwa. Mu bice bitatu rero turaje bikwereke, ntujye kure. Njyewe nk'ibisanzwe ni mwarimu Yego. Igice cya mbere rero nk'uko mukibona cyitwa hardware. Igice ni igice tubasha gukoraho n'intoki zacu, ni igice tubasha kuba twarebesha amaso yacu. Muri rusange aha hariho urugero, mu by'ukuri niba ufite laptop cyangwa se telefone, hari icyo twita screen, icyo twita screen cyangwa se bino bintu biba bibambitse kompiyuta wareba inyuma, ibyo ngibyo ni hardware. Hanyuma tuzaza tubabwira ibintu bitandukanye, ibikoresho bitandukanye by'ikoranabuhanga dusanga muri hardware. Kandi tugira igice cya software. Software rero ni igice kitagaragara tudashobora gufatisha n'intoki zacu. Kitagaragara rero software, washyiraho urugero, reba nko ku laptop ukoreshamo ngo ama software, ibyo biba bitagaragara nibyo bituma mudasobwa zacu dukoresha hagenewe gukora, natwe icyo gukora tukagikora. Hari ikindi kandi mu bigaragara nko mu matelefone yacu y'ama smartphone, hari ama igice nacyo ntabwo kiba kigaragara. Ayo ma application rero akora imirimo itandukanye. Hanyuma kandi tukubwira ko ikindi gice cya gatatu ni igice twita liveware. Birumvikana igice cy'uwifashisha ibi bice twababwiye byo hejuru, kuko umuntu wifashisha mudasobwa nawe ari mu gice kigize mudasobwa. Kuko urugero urazikora nk'iyo telefone yawe, uramutse uyiguze ugashyiramo application ariko ntubashe gukoresha iyo application, iyo mudasobwa ntacyo cyangwa se ntacyo imaze. Rero kuko za application z'amatelefone ziba ari nka WhatsApp, uba uvuga uti ndayikoresha, iyo utayikoresheje birumvikana ntabwo yakoresha. Rero buri gihe cyose mudasobwa gikora ari umuntu wagikoresheje. Rero ukeneye guhura mu masomo yacu duhura online, kuko dutanga serivisi zitandukanye z'ikoranabuhanga ndetse no guhugura cyangwa se kwigisha. Nawe watwandikira kuri izi nimero ziri screen. Rero reka tugusezere ko isomo twiza kuri uno munsi ryavuga ku bice bitatu by'ingenzi bigize mudasobwa cyangwa se ya kompiyuta, mu Gifaransa bakita ordinateur, mu Cyongereza bakita ordinateur. Hanyuma rero nawe ukeneye gukoresha kompiyuta neza uri hatandukanye, ukaba ushaka guhugurwa cyangwa se kwihugura kumenya gukoresha mudasobwa, nawe tuhaye ikaze. Rero wibagiwe gukora subscribe cyangwa amasomo yacu dufite hano ku rukuta rwacu rwa YouTube, nawe ujye ubasha kubibona ku gihe. Rero reka tudasubire, kuko rero nababwiye nari ntabwo.